chamo doce. La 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 la. Chamo doce, hallelujah, hallelujah. Ia talawe, data nari kumuande, iure umuranga, ubutoni changwa sichubairo. Mutrunguzi ni wa makuu. Amajwi nago nyanza mufite amajwi meza andi mufite range nziza mushobora gukora ku majwi yanyu bikaba byiza kurushaho ariko nibura iyo muza kuza mwese muje muririmba ijwi rya mbere sibyo icyo numva gitandukanye gusa ni vocal range gusa tu wende umwe ahantu hari unda kandi mushaka gukora byiza kurushaho can you try again hariyo mwagerageza yindi ariko birengeje ibyo ngi kuko ibyo ni ibintu biro ordinary mutwireke ibintu kuko amajwi yanyu ni yagomba kubacungura sibyo muririmbe ku buryo rwose ijuru rifunguka sibyo sibyo muririmba amarembo y'ijuru akora iki Okay. Ubuyo muririmba gusaba kwanyu gushaka kugarukira ku bicu. Nubwo kenshi ducumura tukubabaza bikabije utinda kurakara naguhita utwitura nguduhane uduce Sinzi ko gukunda bindimo gushidikanya shira hasi oya sinarota nkwanga wowumbamo ni wowe rukundo mfite oya wisaba kongera kugukunda kuko nigeze ndekera okay. Ikintu cya mbere ufite ijwi riremereye sibyo ntago nibyo yandi winginga byo kunyigira mugeze wavuye aho hano nge mpavu ntumvikanaga nawe ijwi ryumvaga ari mu kurwana wagira ngo barimo baramusunika kurira ahantu adashobora kugera ijwi ryawe ririmo rirava mu gituza riraremereye you are comfortable where you are merci kandi ushobora kuba umustari mwiza cyane superstar handsome sibyo nicaye mu kwikunge umukunzi wanjye anyuraho
arambwira ngo ndagukunda numva ndishimye John John haguruka wani ndumva oya ubundi rero kwitangira ndicara ndazamuka nako ngomba gucikiriza indirimbo yanjye okay ntacyo nari nicaye mu bwigunge umukunzi wanjye araza arambwira ndagukunda bamubwigunge nanjye ndamusubiza ni wowe nahisemo cyo ngwino umukunzi wanjye nkutembereze wo mu mujyi wa Kigali hari ambasade y'abanyamahanga kandi hicaye n'umusemuzi hari hotel abaje nibaruhukiramo nibibuke no guterefona cyo ngwino umukunzi wanjye nkutembereze wo mu mujyi okay, wa Kigali urakoze cyane urakoze cyane harya injyana yawe ni rap iyo njyana rero ntakwi iyi njyana nari nukuvuga ngo ni yindimo sinakubwira ngo ni muri hap urakoze cyane sasa kenisi babari agatoyo and is my mic okay akabazo ngiye kukubwira watanze itangazo urumva ariko se wamenye icyo navuze waririmbye nakumvise Icyambere injyana yawe nta njyana ifite. Urimo uraririmba nk'umuntu uririmbira hano banitsa amamesa rwose umba barenda guha umutuku kandi ntuburane. Turakosa tukabamarirana Akavina keza kaza tukagasangira Nubwimisi yabamibi turi yumanganya Kugira ngo hatagira uducisha mizisho Nkundo kunkunda Nakundo kongukunda Ije nawe nkundo ko dukundana Nkundo kunkuhu Nakundo kongukunda murukundo rwanje nae ey duhora turi besa duhora turi besa duhora turi besa yewe birandenga bashaka inyiturano Ayura ndagutekereza wowe kigacikanyica nzagukunda kugeza imvi ziba yuruye nzi kugeza imvi ziba yuruye nzi biragoye kubona icyo nakwitura gusa nzagerageza nzagutonesha Okay, urakoze cyane. Uwo muntu umuririmbiye gutyo ukamutonesha gutyo umutetesha muri iryo jwi. Yakwahukana mu gitondo. Uraririmba urya shikireti. Niki ufite mu kanwa? Oya oya oya. Mukuri ku Imana udatuma gukoresha gymnastique. Uraririmba urya kinyashikireti ibyo bintu bibaho. Ni ukuririmba? Rero ngiye ku giti cyane. Singiye kukuryarya urabizi. Arakoze cyane. Ngiye kuri imidirimbo ya Mike Brandt bayita Laisse-moi t'aimer. Laisse-moi t'aimer. Toute une nuit. Laisse-moi toute une nuit Faire avec toi le plus long, le plus beau voyage Oh, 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 oh. Veux-tu te faire aussi une rondelle fait mon printemps Quand je te vois, mon ciel devient plus grand.
je prends ta main et alors je sens que j'ai pour toi oh, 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 l'amour au bout des doigts. Ok. Iyo tuvuga kuririmba umuntu agafungura kanwa nibyo tuba tuvuga biriye wabibonye ibyo twakubwiraga itandukaniro ry'impano no kwifuza ibintu ni iringiri ngira ngo umubonye difference abantu benshi bagiye babona ko tubarenga twakabaye twahereye kuwa mbere dutanga umutuku ariko tuba twagenekereje buri hari ikintu kimwe iyo tuvuga impano ni ibi tuba tuvuga nunganiye diplomate murebe difference yo kuvuga no kuririmba urumuririmbye murakoze cyane nange rwose oh baby singukira yukuru wankunda kuko ibyo urabizi icyo nshaka kuvuga oningano y'urwongo ukunda ya wowe kabavu kanje Ruangunda ngawungabana yeah icyo nshaka kuvuga nuko kukubwira ko ngukunda wowe kabavu kanje uruwombura ngawungabana okay reka nkubwire arugo nyangutura uturirimbo onumva tukubereye umva ariko gumayo ari umukobwa ugiye guteretuka murimbira ibyo bintu yakwanga kuri uwo munsi kabisa yanaki niko oya rwose tubabare tureke gukina rwose niwe ugiye kubyina dance international vugira kuri mikoro zikoga cyane koga nkunda koga nayo ni impano mu Rwanda hano twarayibuze abana b'abanyarwanda kandi dukeneye koga hano harimo impano tutari bwakira aka kanya niba uri umuntu woga urogera hehe nabageragereza mukabibona bya bari nangombwa mukazadushakira natwe umwanya natwe tukigira tukavugirwa rega okay ntacu zanira basi rega ture ugature okay aya basi kadakuka ndeyo noge magazi mubirebe dore magazi oya reka nkubwire ibi bintu niko amagabo buri yawo woze mu yestire noze butterfly noze makanye noga na magazi noneho ari nangarama twoga tugonga dusubiza kugenda gutya okay turaza kumvikana gato kuri iyo mpano yawe hano biri butugore kuza kubasha kuba twayijaginga urugero hari undi muntu uri buze hano atubwira ati mfite impano yo gukina umupira nsekura ruhago nkayinoza kabisa nta kintu turi bubashe kuba twabimufashamo iyi mpano so iyi mpano ngira ngo turaza gukora ubuvugizi muri komite olympique baze rwose bakoresha amarushanwa yo koga kandi bajya bayakora turabikeneye umbabariruza rwose iyo mpano rwose nkubwiye ko kuwa mbere tuzasaba ko abantu muri komite olympique cyane cyane ishyirahamwe ryo koga mu Rwanda baza bagashakisha impano mu bantu boga mukajya kuri piscine mukabikora ubuvugizi bwawe turabwukora urakoze murakarama Wano umwironje no umwironje ariko nisego gato nimba ntihuse mu magambo by'umwe hariko ubundi impano nzi ni nyinshi wowe twereke impano wumva ushaka nta kibazo yewe nabahite makironje kanje rwose nta kibazo mba gufatire mikoro uvuze umwironje sawa murakoze cyane cyane rwose Thank you.
akabazo gatoya gato cyane ubundi hano nkubitamo n'indirimbo z'inka ariko kubwira ko igihe hari gito reka basi mbaririmbire karanga ko muhoza wanjye wanutiye bose shengewe curumuziranenge ako kandi nguwo mwumata yateze neza shengewe curahura koma akabona ko kubashimira byari byo kudushimira ariko ibyo nayo ni impano umva nkubwire karame cyane nago ndibwirwe mburana ubundi izo instrument twebwe nk'abacuranzi tuzita sophisticated instruments yes ubwo ndeba hano ndacuranga uyaracuranga uri amuzungu hari inyuma ni umucuranzi ariko nta wacuranga wenda ngo avuze izo cyo zwita ngo avuze umwirongi ngo ucurange neza kandi ari wakizungu wenda utanomeze nkongo wawo ahubwo ndabona umuntu agiye guhana akazi mu studio wavuze ahubwo waguhuza n'aba bantu b'inka ukajya uvuza umwironge bavuga amahamba mwakora itorero ryiza njye ngiye kuguha icyatsi asigaye ibindi Imana izabimbaza murakoze cyane sawa sawa ngiye kuririmba indirimbo yanjye yitwa dukunda umurimo wa mugabo ndagusaba kugira ngo uze kuririmba ibintu wakoze bitari mu njyana nziza bitari guha amanota wihitiremo ibindi sibyo ntacyo okay ntacyo nata guhitamo ni ukwawe guhitamo ni ukwawe ukwacu ariko umenye ko hari iyi karita yego akaba niyi cyane cyane nizo zikonta okay sawa tubyuke kare mu gitondo tujye gushaka umurimo kuko nta kindi twabona tutagiye ku murimo benshi bapinga umurimo bakanga gukora kandi bategereje kurya ugasanga bamwe mu rubyiruko barajya kwiba iby'abandi polisi bafata mureke dukure amaboko mu mifuka twishakire umurimo rubyiruko nimwe mbwira dore dukore tugifite ubuzima iyo utakoze uburi cyagutunga ukandavura gahura n'ingorane tukunda umurimo buri gihe urakoze cyane nata urakoze iyo ndirimbo wanditse ryari imaranye iminsi yego nago ugeze uyu updating ariko ntiwayikoreye update nago ugeze nibura uyivugurura ngo inonosore ndacyayikora neza ariko burase iyo uririmbanye n'abavyama muri quartier bakubwira ko iyo ndirimbo hari ikintu izageraho cyane ninye kora neza izagera kure ngiye nkuze message ariko uburyo indirimbo yawe iririmbamo reka nkukubite umutuku ubyumve kabisa uzirebe kuri televiziyo iki kiganiro kirimo gutambuka uzabona yuko ugiriwe neza uratabawe kuko iyo ukomeza wari kuzi yang ko muri ufite ubwoba se ntabwo ari cyane ni buhoro niba ari buhoro buraza gushira sibyo baza ubushire ngaho yegereza ku ka mikoro asigaye utubwire umuvugo rukundo rwanjye manzi mahoro yanjye ndagukundura isoko isuka urukundo ukaba igitego mu ruhongore rw'amahoho ruhanga rwihariye buranga nkundira unyumve ndarushye nshegeshwe n'urukundo nubwo yicaye ku gicumbi bicura ntera ibicu birenga n'urugera ndasibana n'iminsi ndasurufaya ariko igihe ntegereje ngiki cyaje mu mara ntimba maze nsume ngusanga ngusanganize neza muto n'utatu butoya nta kizahinduka kuri ya magambo twavuganye witana mutavu turi kumwe nubwo ndi igisenzegeri cy'imisonga y'ubusore insogote butitsa mwari nkunda maze imyaka ntanaga udusigo nzagusegura ugeze ivure
Shengewe nzakurinda icyaguhogoza nkurinda icyagushavuza nzakurinda umugera wica nazi nawe uzambera umugeni iteka nzagutuza aho uzatunga uzatereka yeruno z'uruhimbi shami ritoshye reka ngushime kamere yawe intera umuneza ukora urukundo iwacu ruzira inkombe tuzarurinde imana nayo iruhaze mu imigisha irurinde gucumbeka rucumbagira umunabi ngwino ndebe w'indoro nziza ngwino turi iteka mu mutima wanjye ingoro yawe rutiza abami mukunzi we mu bari bose uza ku isonga ukabyuburanga ngwino ndebe uru rukundo amaboko atanga amatama twenga dore ameza acyuye igihe atashye imyaka atuma iyindi matse rukundo dore igihe kirageze ngo uzambyarire utwami undererere unkurize udutumba ndangije mbaragize yaduhanze iyo rurema yaremye byose ngo twongerere ukwemera n'urukundo rwanyu ruhambaye murakoze yari umusizi usiga bagasigara basiganuza mu karere ka Ruhango buretse gato reka mubwire rero hari ikintu ngiye gukunzeho buriya uramutse usabye umuntu ikintu uhereye kuri taya n'uburyo bivugamo ntacyo yakwima ngo kabyarawe nge ni wowe wanditse uwo muvugo ni ngewe mfite n'indi iyo Rwanda yabaga turika yose kabisa reka nge urakoze mfite umuvugo witwa harirwe impundu Rwanda nkunda nyenye y'inkindi nageze incunda ngo mvugure u Rwanda rwatubyaye none rero ntore nziza kandi mwese mfura z'iwacu mu rwa Gasabo mu muco utarico mu makanya mareke mu munsabire impundu u Rwanda nkunda nkenda kwanga nta gihunga murage mwiza wiyaduhanze harirwe impundu u Rwanda nkunda sukubeshya sinamashengwa ya yabahanzi ninayo mpamvu mbivuga cyane n'ijwi ryanjye uyobowe n'abahanga buze ubuhanga bwa gihanga mbona ngahanga nta gihunga Rwanda nziza uharaze ibyiza wakuvuga ntiyasuka ufite imitako ihamije indindi imisozi yawe isabetse ibyiza biziri mwiza Rwanda nziza uteye ubwuzu uhorana isonga mbyeyi nziza ikamwe idateka iteka ryose horana impundu aho urakoze uwo ni uwawe wanditse okay ni ikihe kindi wari uvuze ufite amazina y'inka nyuzaho gatoya mu gihe kitagera umunota mbe kano kajya kurengore ngo kano kajya kurengera mu bikombe bya bukomero inkundira nkwitumire kubatayira baragiye inyamibwa y'inyesha mu mata utubwatsi bunyura inka n'ubwo amata ubwo amazinga buzitera amazinda zikazinda zinzindaro ngo kurabando bonda kurabanduye mu mpinga yacyo ngo kwabonwe n'abakama n'abakamisha bakama nkono bicuye kabiri abagabo siko buri wese uri bwumve yuko aza kuza afite imivugo afite ibisigo afite amazina y'inka ari bo bafite amahirwe yo kuba yatambuka byoroshye ariko umuco dusangiye uraturanga n'ururimi rwacu rukaduhuza nk'abanyarwanda kandi ikinyarwanda ni ishingiro ry'uburere n'ubumenyi impano nk'izi turazikeneye yo yeah yeah la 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 o yeah this king joseph yeah urya bavuga ko urukundo rubaho abandi bavuga ko urukundo rutabaho gusange ntumbaze uko mbyiyumvamo gusa ntushidikanye ni wowe ni hariye baby unyumve baby unyumve my love yeah unyumve ni wowe gusa baby unyumve baby
unyumve my love yeah unyumve ni wowe gusa la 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 unyum la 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 unyumve my love yeah unyumve ni wowe gusa urekara gushuka nabagucinteke kimuntaro kundagira okay urakoze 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 thank you chokora stage yo urayishoboye pe icyo cyo ndakemeye rwose kabisa ariko noneho ugize amahirwe cyane kuba rufite uriya musaza arimo kugucurangira gitari hari inyuma nubone hari yabishimaga cyane bagasakoza ukavuga ngo nabemeje cyane iriya gitari yiza kubida hari wari guhangayika kuri iyo duhema akapera gatoya nta gitari burya bavuga ko urukundo rubaho abandi bavuga ko urukundo rutabaho gusa nje ntumbaze uko mbyiyumvamo gusa ntushidikanye ni wowe merci beaucoup Ed Crefa ubusima bw'igisi benshi babusi ndetse bamwe muri twe twataye imitwe nitusi cyo gukora tugendera mu mwijima turajya tugahaga tukumva ko bihagije twateye umugongo imana duha seki binebe kandi mana ari igitanga inzira iboneye nshuti zanjye mu nyumve igihe kirageze ngo tunyurwe nuko turi amashyari tuyareke inzangano tuzisige twimuraho umwijima dushakire ibirenge byacu inzira binyuramo mu busima bwacu nitube nk'inyumbo tachiru bwenke sikeneye umurunga kugira ngo sice ubwenge ndakebuka nkibura manso sari nkuta kugerana n'ubu sindamenye icyo nzira nibyo mponari byo gusange nzumva niyanze nibereye mu mwijima wicura budindi ndabona zabaringa nkikangara abazimu ubwo babuka nakamaze nkibuka imana nkapfukama nkasenga utore imana yanze ndabizura nzi rwose nunkura mu mwijima nanjye sabushima ok urakoze turi imbere mo kakorasi gatoya Humura gonzo twe twishyize hamwe ushaka indirimbo Okay kora si yindirimbo Reka tumufate nk'umuraperi tujye Numuraperi cyangwa numurapesi Ni kunyereka kubigeraho Nzosi sangi ntota uri joro sizabi mama Sinza shikineje mpaka ngeze ku ntego nihaye Rekora nagerageze Sinzi diplomate mukote urakoze ariko nje numvise hari abakobwa benshi njya numva avuga ko barapadutira icyo navugaho flore yawe ntabwo ari imbi ariko nibura gerageza uburyo ki wa rhyming ibitero byawe nena ukamenya neza ni style yawe ni style yenda byumva ariko ugerageze kumenya aho uri buruhukire uyu mukobwa urapareka ngiye muhi cyatsi nari nyirimo gukomeza urakoze buretse sara buretse gato ngiye ngo ayicyatsi ariko ashobora kugutera umutuku kacangarikiro ugerageze kumenya ahantu uruhukira kandi ugerageze kuriminga ibitero byawe habemo akantu mbega niba urimo kurapa ugerageze sinzi niba kuriminga icyo nkubwira ucyumva muri rap gerageze uburyo ki uriminga ibitero byawe ariko nkuko natangiye nkubwira flow yawe ni nziza kubwanje kubera utwo tuntu dutoya tw'utudefo tutari tunini cyane mbonye mwaho ngaho ndaguha umuhondo thank you ariko nituza kwicara aha ngaha tuvuye kwiherera nkatwe nka team ubwo turaza guhamagara abantu bose twahisemo ubwo wena nawe ufite amahirwe Awa ikibazo ndubwibaze ninde wakoze izi design ni wowe ninjye zikoze na mugenzi wanjye hanga dufatanyije umurimo mwadusobanurira icyo mugenderaho kuko niba ukoze design ugomba gukeeping icyo bita trend uzi trend cyari cyo
nkadusobanurira nuko ngo ushobora gukora design ukavuga kuti ejo wenda abakobwa bazabambara gutya nubwo byabitariho kuvuga ngo ibintu byawe bigakuma byanze bikunze mu gihe kizaza biriho ibyo bintu ubitekereza ugiye gukora imideli yawe ushingira kuki niki kikwinspira muri make okay ikintu kinyinspira cyambere nuko muri njyewe nkunda gukora ibintu by'imideli kini cyambere icya kabiri nago ngendera kuvuga ngo bizakomeza cyangwa se turastirize ubu ngubu cyangwa se aho nge nagira ntekereza ya niyo mpamvu njye ntekereje nkavuga ati uyu nguyu namwambika gutya uyu namwambika yes no kuvuga ngo urebye imideli yose urabona ari nka party dress sinzi niba icyo mvuze ni nka ceremony dress yes ceremony dress yep thank you cyane cyane nko muri soire nibindi nk'ibyo ngibyo yego ibi byose niwe wabikoze yego namugenzi wanjye hano nawe ndagiye cyatubwira murakoze amazina yanjye banyita Isimbi Isla eh nkaba nange ndi umu design kimwe n'umugenzi wanjye cyo navuga ku myambaro twabambitse cyambere tugenderaho ni physically human kumuntu umwenda ushobora kumubera bitewe n'imiterere ye bishobora bidufasilita kubona style dushobora kumukorera yep hanyuma se mufite ahantu mushyira collection zizanyu n'ubwa mbere mwamumuritse ibintu nk'ibi ngibi bimeze bite nago ari ubwa mbere kuko no mu kigo cyacu turabikora kenshi cyane dujya dutegura na fashion kiro cya fashion gusa ku ishuri wanyu yep ariko hanze ishuri nago murabikora eh it's okay. Our first time you have potential thank you ndumva ko biri kose ahubwo ku kigero cyabo ku mikoro yabo kubumenyi bafite kuba babasha gukora ibintu nk'ibi no kuvuga ko hari byinshi cyane bibarimo muri bo bibura just kwa kugira ngo bibone kwaguka ahubwo igishoboka rero nje abantu abaha icyatsi mbere na mbere mugakomeza mugakora collections nyinshi ahubwo mwe bucyo twabafasha biranoroshye mufite collection nziza ku munsi wa grand final mukazitegura tukarebona ni mwebwe ba mbere tubonye pe kuva twazenguruka muri talents kumunsi wa grand final mukatwereka catwalk n'aba models banyu mukitegura na collection zirengeje izingize mwakoriza amashuka iyo uyu mwana ni yuyu bifite wenda ahantu bijya guhurira ariko noneho mukazagira ama collection menshi agiye atanga n'aba models benshi n'aba bungu mukaba design ya nibindi nge cyo mvuga aba bantu twabaha icyatsa ahubwo inshuro ebyiri cyane thank you Shine, you can do it. Oh yes, you can. Itwa Stone. Amazina y'ababyeyi ni Livingstone Eli. Nkaba ndi umuririmbyi. Okay. Nkanjye gukora indirimbo yitwa Nereya. All right. Nakuomba Nereya. Usitowe mimba yangu we Mungu akileta mtoto analeta sani yake mlete nitamlea Usitowe mimba yangu we Mungu akileta mtoto analeta sani yake Winda kawa Obama atawale Amerika Winda kawa hupita Oscar nazo akashinda Winda kawa wanyama, acheze soka wingiliza. Winda kawa Kenyatta, mwanzilishi wa taifa. Nakuomba Nelea, usitoe mimba yangu we. Mungu akileta mtoto, akileta sana. Mete nitamlea. Livingstone, alishono chimwe chambere ngo kundi. Bunze vocal range range ijwi ryawe hori nokuvuga ngo urahantu heza hakona icyo bita vocal warmth
uburyo ijwi ryawe rishyushye ikindi cya gatatu navuga appearance uburyo winjiyemo expression kuvuga ngo uraririmba ikintu ukabona koko ukirimo sibyo merci usibye yuko ngende navuga yuko iyindirimbo uyindirimbiye neza kurusha wenda nabayiririmbye ku mpamvimo wenda twayumvise harimo icyu equalized ariko uyindirimbiye neza niyo nkubwiye ko ufite imbaraga ya range ijwi yawe ririmo ni byiza cyane kabisa thank you ikindi cya kabiri no kuba ufite impano yo gukora kuri gitari biragufasha kutagwa mu maflats kutadieza njewe nguhaye icyatsi gikomeye cyane kandi ngufitemo icyizere gikomeye merci urakoze cyane Elia kubwa performance utweretse iyo gitari ni yawe gitari nagari yanjye ubumenyi ufite kuri gitari ubumenyi ufite kuri gitari uburyo uririmbyemo iyo ndirimbo ni ibintu byiza cyane ntabwo uramenya ikarita ndi buguhe nkanjye ariko imbere harakomeye cyane ariko ndakubonamo umuhanzi mwiza urakoze nibutse bababisha babanyarugomo nibutse ya mahano nibutse ka karengane dore imyaka ibaye myinshi turibuka tuzahora twibuka jenoside yakorewe abatutsi ya mahano yadutwaye abacu dore iminsi urukundo rwabuze mu bantu gumayo urakoze cyane ukurikiye Yezu igitekerezo ni cyiza amagambo akubiye mu ndirimbo uvuze ni meza ariko urihangana sa merci beaucoup okay. Kuririmba indirimbo yanjye nise Am I wrong am I wrong nk'iyo se okay sawa go ahead iri muri style iyi category iri muri R&B ni yawe ni yanjye ku giti cyawe okay please I can say you are the one. Well, I pray and I'm praising you. Excuse me. Ibintu byo gutitira byikuremo. Reka gutitira be happy. Sibyo? Kuko bishobora kukubuza amahirwe kandi ufite ijwi ryiza, sibyo? Ketse niba uri mukuzuza imyuka. Cyangwa niba wumva ugifitemo igishyika, tube tukuretse uze kugaruka nyuma. Okay, ngaho kora. Kora wo kabyara. I can say you are the one. Well, I pray and I'm praising you. I can raise your flag above all. Am I wrong? Yeah. You my king, everlasting. I'll never go far apart from you. Oh my God, no more you. No more you. I say no more you. No more you. Am I wrong when I'm praising you? Am I wrong when I dance for you? Am I wrong when I say your name? Am I wrong when I worship you? I'm not wrong, no more you. Iradukunda. Karame. Hari n'indirimbo ushobora gutekereza yindi ukayiririmba wenda tukumva yego okay do it fite indi ndirimbo wenda nitari yawe wenda please yari yose yabi yawe yabi yundi muntu nta kibazo naririmba indirimbo ya sahihi no problem yitwa mukunzi ako iyo ndirimbo ni yawe ni yanjye ku giti cyawe ndimo ngo I'm alone,
Urayizi? Ndayizi. Bifitanye isano muri endings cyangwa se haraho bihurira? Nta sano mbona bifitanye. Okay, nta kibazo. Ubwo wenda Imana nizabisobanura. Uririmba iyo ngiyo twumve. Mukunzi wanjye unyitaho, ntekerezaho wampuye, ko waguze mu icumbi. Wasize uvuze ko ugiye kuntekuriraho kuzaba mu munezero mwinshi. Mukunzi wanjye unyitaho, ntekerezaho wasize. Okay, it's good. Ikintu cya mbere nakubwira, ufite ijwi navuga yuko ryiza gishobora kwaguka ukoze antrenoma ariko ariko ufite ijwi ryiza, ufite icyo twakwita tune y'ijwi nziza. Hari indirimbo nyinshi warimba, ushobora kurimba indirimbo burya abarimbyi bose ni uko abantu bajya besha, ntabwo warimba soprano, ushobora kurimba ibintu indirimbo ziri cyane cyane baritone n'ibindi bizamuye. Ntekereza yuko ku giti cyanjye ntabwo nakwima amahirwe, icyatsi ndakiguha ubundi uzajogoke ku giti cyawe. Murakoze. Iradukunda. Murakoze kubw'iyo performance. Ufite ijwi ritari basa bose, icyo ubura ni ukurikoresha practice yo kugira ngo ribashe kwaguka no kuba ryiza kurushaho. Gusa nanone uratera irungu stage cyane. Okay. Niyo mugabo Eric. Amazina y'ubanze nkaba nitwa Young Singer. Young what? Young Singer. Young Sina or Singer? Singer. Singer, okay. Aba ngiye kuririmba indirimbo yitwa. Ufite imyaka ingahe? 16. Okay. Aba ngiye kuririmba indirimbo yitwa Sinkikwizera. Ngo ntabwo ukinyizera? Ni umukobwa nawe nayiririmbiye. Beka murumva injyana zayo zirimo. Okay, it's okay, please. Ndabasaba mumwihangane mumutege amatwi. None ko maherezo inzira yonze yahera. None ko maherezo inzira yonze yanjye na yanjye na yahera. Iri impamvu tuvangavanga ko cyumbwira kumunda. Kandi mbizi neza ko ufite undi baby. Sinkikwizera urukundo utizera kuguta umwanya kubusa, wambujije amahirwe yo gukunda undi, kuko buri wese mbona mubona bakowe kuko ibi bunkorera. Ahoye none ko amaherezo inzira yonze yanjye na yanjye na yahe. Kiri impamvu tuvangava kucyumbwira kunkunda, kandi mbizi neza ko ufite undi. Okay, nkabaririmbira ibyo ndimo. Muretse gato, ibyo urimo? Ibyo urimo ni ibiki? Ni ibyo ndimo nyine, mubyumve. Ibyo ndimo. Muretse gato, please, ndabasaba mubaze mwitonde. Uyu muntu niwe muntu waje bwa nyuma, kandi tugiye no gusoza, tujye mu bakorobati. Ariko ndashaka kugira ngo tubaze twumve. Burya abantu baje nyuma bakunda kugira amahirwe menshi nk'ayo ufite. Buretse gato. Ndabasaba mwihangane kabisa. Ibyo urimo ni ibiki? Ibyo ndimo? Ibyo ndimo njye ndabikomeje gukora cyane ntagucika intege, kuko ariyo nzira y'ubuzima, ibyo mwijima kure y'umutima. Ibi ni byo njyewe mbona muri game, kumaniga y'ubu n'ibikorwa byabo biri ku muhanda. Njyewe ibyo mvuga njyewe ibyo ndimo nubwo rubanda bashaka amabi hasi, nubwo ndi mushya tageti ndi nayo n'ababanzi bari hasi, henshi bacira ishyamba kuba hasi. Yiyi double S. Ok, urakoze cyane, urakoze. Mugiye kugezwaho nanjye Mariwe Mitsindo Aurore. Ingingo z'ingenzi ni kuri wa kane tariki ya gatatu Werurwe umwaka w'2016
ubwo mu karere ka Muhanga ahaherereye ishuri Gatulika rya Kabgayi ryashyize ahagaragara abanyeshuri barangije icyiciro cya kabiri cya kaminuza mu mashami atandukanye. Byinshi kuri iyi nkuru na mugenzi wacu Nkorera Victor uhatubereye. Ufite ijwi ryiza ariko I don't know, maybe reka muzaze I Kigali tuzabirebera muri studio ntacyo. Ibyahishuwe igice cya 13 umurongo wa 18 haravuga ngo maze umubare wa ya nyamaswa ni 666. Uyu mubare w'inyamaswa uri gukoresha ku bintu byinshi ni wa Illuminati. Ah, please. Izo terminozo zawe ziri mu makia melodic ntago zike. Nakubwiye ko abandi ntabo umubare w'inyamaswa. No, please. Mbabarira rwose ndayiguhaye. And shine, you can do it. Oh yes, you. Mero nzayibure mwakagira imana yaba ari ibikize. Ariko ndabona nyifite. Ufite 0.8 nibyo. Neza cyane. Aho mwirowe mwakagira imana. Zonga na podium petit. Zonga? Zonga na podium. Mu Kinyarwanda. Njya kuri podium. Eh, murakoze cyane. Nusohoza ubutumwa bwaba mutumye ntanigwa n'ijambo ahora n'umurava mu byakora byose nk'umwa anawe Rwanda asohoza ubutumwa bw'abanyarwanda koroneri ku rugamba ntintakumirwa asohoza ubutumwa bw'abanyarwanda iyo mu mahanga mwari tanze soza ubutumwa bw'abanyarwanda buryo umugabo nusohoza ubutumwa bw'abamutumye ntanigwa n'ijambo ahora n'umurava kora byose umwana w'u Rwanda aharanira ishema ry'abanyarwanda rero mwabagabo mwe naje kuvugira gutya mbangiye hariya hirya ku kabari ngeze muri ako kabari ariko nahaboneye ishyano mwabagabo mwe haje umusaza aza ku ipikipiki arangije ayiparika aho ngaho ku muryango w'akabari yinjira mu kabari nawe aza gufata agacupa nk'abandi bagabo aragasoma aragotwa ya moto ye bene ngango babamukozeho barayirukankanye barayitwara agisohoka abuze moto ye yinjiye muri ka kabari akubita urugi amaze gukubita urugi aravuga ati mwabantu mwe muri hano njyewe ndashaka moto yanjye ni ntayibona nakora nk'ibyo papa yakoze 94 abari aho twese tugatugarama ngo ye wa mugabo we rero tuza dushake polisi hariya se bashinzwe umutekano polisi irakurikirana murabizi abasore bacu nta kibananiro barakurikiranye ya moto barayibona bamaze kuyibona babaza wa mugabo abanyamakuru bari bahageze kare bamubaza ati tubwire ibyose uko yakoze 94 ntazi ikintu yababwiye yarababwiye ati papa yatashye n'amaguru nanjye nagiye kwitahira n'amaguru murakoze murakagira imana sasa hari ikintu kimwe gusa navuga ako gasire kawe k'ibyo bigotwa k'ibyo bisatsi ushobora kuba wakazwi muri Muhanga cyane kuko numvaga abantu bano bavuga ngo yongeye bya bintu aranze ibyo maze si ubwa mbere n'aho bose baranze utanze n'abantu ku kuboko
Ay, wowe ntago wabukwiye kumenya kuko nuruwina. Ndizera yuko uko biri kose waba umukomedie mwiza. Nice speak. Oui, turabumva. Bisobanuye iki nice speak? Nice speak. Nice speak ru bisobanuye itimu ikora mu mahoro. Kandi nice peace. Yes. Iyo pi ivuga peace y'amahoro. Yeah, iyo ni ryo risobanura. Ubwo ruvango ni amahoro meza kuru. Okay. Yeah. Ubwo ni grupe y'amahoro. Mhm. Icyo mbakundiye muzi na gender balance, please. My competition, call me Mr. Broom. Knocking niggas over, call me Bulldozer. One more drink for these, then it's over. Cause I'ma strike that something like a cobra. I know she want my venom, but I ain't gon' leave it in her. And right after I get her, she know she with a winner. And we straight to the crib, I ain't taking her to dinner. Ha, nigga, look at my jewels. Baby, at the shades, I ain't looking at you. At you, bless me twice. Ear rich, nigga, I be shitting on your life. Magazine covers, Magnum rubbers, I mean Magnum, I don't fuck with stragglers. Niggas want drama, take the grill bastards. Did you check the caption? Lights, camera, action. Holla at me, boo, holla at me, yeah. Holla at me, boo, holla at me, yeah. Holla at me, boo, holla at me, yeah. I turned up, super turned up. Holla at me, boo, holla at me, yeah. Holla at me, boo, holla at me, yeah. Holla at me, boo, holla at me, yeah. I turned up, I'm super turned up. A nigga beat beat. Bitch, don't say shit, get your facelift. Rosé rich, let the champagne drip. Nigga swag jack, with this LA shit. Get it back, give it back, ain't bout shit. Snap back, them ain't even rare, where the tag at? Whack ass, all up in my ear, bitch, back back. I back bad bitches, motherfucker, cash stacks. Yellow nigga, no cash. No got the phantom out, no mask, no mask. Get your camera out, one flash. Thank you. Beam steady shot, left gas. Hari ikintu kimwe nshobora kubabwira, wenda hari factory imwe ya space turi mu gukoreramo ishobora kuba ari limita kuri mwebwe, ariko hakabamo nicyo bita energy. Muri mwebwe harimo abafite kabisa energy, biragaragara. Harimo abakanyakanya, ariko harimo n'abazamura abandi. Mukore hamwe nka groupe rero, mugakora mo, hari icyo byatanga. Ku giti cyanjye ndumva ntabwo nabima amahirwe, sindi bubitindeho cyane, reka mbaye icyaki. Nice P crew, murakoze kubwiye performance mutweretse, ngira ngo usa na se Didier na bagenzi be babyinnye hano babonye icyo bita kubyina icyari cyo. Didier, ngira ngo ubonye icyitwa kubyina icyari cyo. Utandukanya kubyina no kugenda. Utandukanya kubyina, utandukanya umubyinnyi n'umuntu ubyinira muri boate. Umuntu ubyinira, buri muntu wese yabyina, nta muntu wananirwa kubyina muri boate. Ku bwanjye nabifuriza amahirwe mu kazi. Umuvugo wanjye witwa ibirari by'urukundo. Yego. Nteye intambwe nteruye inganzo ngo nsige nemye ngifite ijambo, mpfukamye nsanga ingoma idasanzwe ari nayo nkeshe kuba nyiraha. Ngo nze ngushimire rudasunga, wowe watatswe imigemo yose ukaba rugamba ugamba ituze.
umunsi wezwaga mu nganje aribwo wahawe ikamba ukwiye ubwo ubu umutware w'imbaga nyinshi irembo ryawe ntiryugarirwa ubwo abavunyisha baba umukumbi tukugana twese tutikanga reka nkuririmburira udasumbwa wowe wadutakiye igihugu cyacu ukagiha umutuzo kigaratuza tukaba dushimwiye mu mahanga aho tujya hose ntitwikandagiye ironda koko twayacitse ubuntu umunyarwanda n'indi umunyarwanda iyo bomba rwose yaramamaye reka tukuraturira udasumbwa ndavuga ntakuze imvugo nyinshi ngwino ureba biyo ngiyo baza basura igihugu cyacu dore ingagi zahuruje amahanga ndetse n'ibirunga bitatse ubwiza ndabivuga byera bisata byose reka nkuririmbe Rwanda nziza urarukwiye reka nkushime ubuyobozi bwiza butagira ubusa uwo muvugo siwa perezida wa repubulika hari undi wagerageza cyane tugeragereza kandi wongeye kuvuga na uhimbira hano kuri stage wa Butaka TV wa nta kibazo ntakuririmbye naba ndinde ntakuririmbye naba ndinde ku makuru meza tugezeho rwose amashusho meza ateye ukwayo ninde wundi waza avuye ahandi ngambwira niba rwose ko TV One hari indiya bigiruti Rwanda dore si yose irimira kureba wowe wateje imbere izi mpano ukaba udutaka ibi bidasanzwe reka tukurategura bikwiye iteka ryose tuzagushima uyu mugabo vuga izina ryawe akwandike hano nitwa Dukuzimana Emmanuel Dukuzimana Emmanuel ni muzima Imana arayifite kabisa igendere kwa safari je muve ngewe nashatse ndabanza nsobanuye no yevure ngendeye kuri produit ikozemo nashatse kwerekana ko uramutse ukoresheje impano ufite ushobora gufata produit abantu benshi bakeka ko ishobora gukuramo ikabanduza ukayibyazamo umusaruro n'ubundi n'impano wayikoresha ukagira ikintu ugeraho kubera iyo mpano nyine none hano nerekanye umwe mu banyarwandakazi utazwi ariko ni imagination nashatse kwerekana umunyarwanda yambaye urugori bishatse kwerekana ko ari umwari ubereye u Rwanda se cyangwa umubyeyi ubereye u Rwanda ariko se hari umwari utegura urugori oya ni umubyeyi ni umutegarugori noneho ikindi ni ukugira ngo nibutse abantu ko uwo muco tudakwiye kubuta bifite icyo bivuze kuba wategura urugori nk'umunyarwanda twebwe kubitererana ngo tubiteshe agaciro kuko ubu ngubu harimo n'abatakibuka kuzitega bagashyiraho izindi style kandi ari umuco wacu tukawirengagiza none se nyuma y'icyo gishushanyo niki wagikorera kindi kirenzeho uko kimeze uko nguko gutyo uko kimeze hari mu bwiza cyangwa muri esthétique mu bwiza esthétique ubundi nuko aba ni igihe gitoya ibonye udukoresho duhagije uragifinyora buri kimwe cyose detaye yose kagaragara sawa